Ubuzima ntibushoboka. Umva she, iyo shitingi izinge neza, izo nyama z'ibirapfarapfa zishyire ku ruhande, uzimbikire, ndaza kuzicyura nimugoroba ninza kuza gutaha. Yewe yewe, nari ngarutse. Eh, wese ko mbona uje hano kugira uti? Nari naje gufata inyama, shehe aranyiruka, none rero nari ngarutse. None se ugaruwe n'iki? Nyumvira, ngaruwe n'amaguru. Nese urashaka ko ngufasha iki? Nk'uko nabikubwiye, nari naje gufata inyama aranyirukana, ariko nanjye ibyo birapfarapfa mubimpaye nabitwara. Okay, reka nze nkurebere, ntaribi. Umva musore, nta bihari kereka niba utwara impyiko gusa. Ngo impyiko? Impyiko na bene wanyu. Ubwo rero mva mu maso. Ese ko numva uba wagigi basi, se ko mwahimye bushwati, niba mwabaza ikimasa basi wampaye amata. Amabya se umenya ayahari, reka nze nyakuzanire. Ariko se urayatwara mu ki? Kereka ari ay'ingurube, kuko ndabizi neza ko ari ikimasa cy'imfizi yari buze kugendamo hano. Yes, bagiye kuzimpa, reka nze nkwereke. Yes man, umva se nkubwira akantu keza, wowe tunganya agasafuriya neza man, nayazanye, dore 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 mitenze nyine, tuhite tubicapurisha fast. Akira ngisi, ndasikuzaniye. Eh, murakoze, irayidi nziza. Yego nawe. Ubuzima ntibushoboka uramutse udahari, urabyumva se? Ntabaha uramutse ugiye, ngukeneye buri mwanya, ukunda bidasanzwe mame. Aha nawe ko mbona wigize umusiramu koko? Ibyo si ubifitiye ikihe kibazo? Aha iyo nivugiraga. Uretse ubwo bujajwa, wiyibagije ko uyu munsi ari ku irayidi, mvuye ku musigiti, nose ntuzi ko bahaye inyama abaturage? Ubwo rero nagiye. Umva si mbumbu, dore dore, uzi ko burya basize ari nk'abana, iza nyuma ninjye bazihaye, none ngo ujya gufata inyama. Nta kundi nyine, ubwo biranze, none se nabigenze gute? Ahubwo jya imbere umperekeze, ngende nkutera siporo. Shaka kuguha bizu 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 bizu, shaka kuguha bizu bizu bizu, yeah. Wenda ntiwabyumva uko niba mbikubwiye. Umva mana, reba kiriya kiwerewere, uzi ibintu cyankoreye? Uri kuvuga iki sha? Nari ndi kumubwira ukuntu ngiye kugutobora ikirenge, ahubwo uhagarara hamwe nkukure amenyo nterekemo ibishyitsi. Sawa, ngaho bigerageza turebe. Umva mana, ngende muhondagure cyangwa mugirire impuhwe? Genda umuhume mana, tuzakumenyera n'ikindi gihe. Mba ndagarutse, isubiranye yishwe na bushwari, rwa rugabo rufite amaso wagira ngo ni amatara y'ikamyo asikana amasaha y'ijoro, ndaruturukayo. Umva mana, ndagiye, ariko sinzi ko ngaruka amahoro, ngiye kumutera ubwoba, wenda wasanga atinya. Umva mana, ugiye kwigana Dawidi, barakunyuza mu misoto uragaruka uri umurambo. Akira mfatisha amaso, ariko mana ndumva mfite ubwoba, gusa umbwirire mama ko natazavuka eshatu mu kimuga, basi akumeremo imwe kuko ntacyo dufite, reka nze nyihome. Reka nze njye kugitabara, ndabizi barakinigire pfiriya. Ngwino nkwice, ahubwo ngwino nkwice nkurangirize. Umva mani, nkora wumve ko nyihumeka, ubundi napfuye cyangwa ndi muzima? Numva ko agatima kagitera, ariko uri mu marembera. Ubundi se ko ntakureba, wowe uri kundeba? Wandeba ute se kandi umaze gukubitwa n'inkuba? Muri kumwambana sha cyangwa nze mbaho? Umva mani, fashe nihorere, fashe nihorere, tubanze tumwice, ahubwo konje umupira nkwereke. Ababiri bishimye, ibi bikenya bimfashe n'icyo mpita binyicarira, tubone n'ingaruka. Eh, kiranaguruka. Si ubibonye se?